Baca umugani mu Kinyarwanda ngo uburere buruta ubuvuke. Kubera ko uburere ari ibuye ry'ifatizo mu mibereho ya muntu, hari igihe buguhenda. Ndagusuhuje, nitwa Bruno Rwanda rw'ejo. Muri iyi video y'uyu munsi tugiye kuvuga ku bintu bikunzwe cyane, amashuri yo mu Rwanda azwi ko yishyura amafaranga menshi. Umeze neza? Ushaka kubimenya? Ushaka kujyana n'umwana wawe? Niba uri umurezi ushaka akazi, niba uri umubyeyi ushaka ireme ry'uburezi cyangwa ushimishwa no kumenya uko uru rwego ruhagaze, iyi video ni iyanyu. Uratekereza ishuri rya mbere ari irihe? Tugiye guhera ku ishuri rya 10. Ku mwanya wa 10 rero turahasanga ishuri ryitwa Wellspring Academy. Ni ishuri mpuzamahanga riherereye mu mujyi wa Kigali i Nyarutarama. Iri shuri rifite ibyiciro by'amashuri kuva mu mashuri abanza kugeza mu mashuri yisumbuye ndetse n'amashuri atandukanye, ndavuga ama combinations atandukanye. Iri shuri rikaba ryishyura amafaranga kuva kuri 1,373,000 kugeza ku mafaranga 2,127,000. Iryo ni ishuri rya 10, baryita Wellspring Academy. Ku mwanya wa 9 turahasanga ishuri bita Ecole Francophone Antoine de Saint-Exupéry. Iri shuri riherereye mu mujyi wa Kigali ahitwa mu Kiyovu, ngira ngo murahazi cyane, akaba naryo ari ishuri mpuzamahanga. Iki kigo gifite ibyiciro by'amashuri guhera ku mashuri y'incuke kugeza mu mwaka wa nyuma w'amashuri yisumbuye. Iri shuri rikoresha ururimi rw'Igifaransa ahanini, naryo amafaranga y'ishuri umunyeshuri yishyura agengwa n'icyiciro umunyeshuri yigamo. Ibyiciro by'amafaranga bibanza ni kuva kuri 1,780,000 kugeza kuri 2,739,750. Ariko nanone ishuri rifite ibyiciro bigiye bitandukanye bitewe n'aho umuntu yaturutse. Umunyarwanda ndetse n'Umufaransa nibo bishyura kuva kuri 1,780,750 kugeza kuri 2,170,000, naho undi munyamahanga we yishyura kuva kuri 2,314,000 kugeza kuri 2,739,750. Virunga Valley Academy riri ku mwanya wa 8. Rero ni ishuri rimwe mu mashuri make uri bubone hirya cyane ya Kigali, kuko iri shuri mpuzamahanga riherereye mu karere ka Musanze. Iri shuri ryigishiriza kuri porogaramu y'Abanyamerika, ndetse n'uburyo bigisha si ubw'ibihembwe, kuko abanyeshuri bo kuri iki kigo biga ibihembwe 2 gusa. Ibyiciro by'amafaranga rero aba bantu bishyuramo ni kuva ku mafaranga 600,000 kugeza ku mafaranga 3,600,000. Ku mwanya wa 7 rero turasanga iryitwa Gashora Girls Academy. Ngira ngo ryo murarizi cyane. Gashora Girls Academy of Science and Technology niyo iza ku mwanya wa 7. Ni ikigo cy'abakobwa gusa nk'uko izina ribivuga, ngira ngo uri kubyumva, gishingiye ku masomo ya siyanse. Iri shuri riherereye mu burasirazuba mu karere ka Bugesera, rikaba riza ku mwanya wa 7 mu bigo byishyura amafaranga menshi cyane muri iki gihugu. Ku bijyanye n'imyigishirize byo ni amakemwa nk'ibisanzwe. Iri shuri rero rifite icyiciro cya 2 cy'amashuri yisumbuye gusa, advanced level. Ibiciro by'amafaranga yishyurwa iri shuri ni 1,500,000. Ku mwanya wa 6 rero turasanga ishuri ryitwa Acorns International Schools Rwanda. Ni ishuri mpuzamahanga riherereye ku Gisozi mu karere ka Gasabo, umujyi wa Kigali. Iri shuri ryigisha abana biga mu byiciro by'amashuri y'incuke, abanza ndetse n'ayisumbuye. Iri shuri ryigisha porogaramu ya Cambridge. Ibiciro by'amafaranga y'ishuri ni kuva kuri 3,540,000 kugeza kuri 6,243,000. Mon cher, urashaka kwiga, urashaka kumenya, urashaka gutera imbere ubikesheje amashuri, ngira ngo ni rimwe mu mashuri meza naryo wajya kwigamo ugeze amahirwe yo kujya kuhiga, kuko nanone ntabwo higa abana babaswa. Ngira ngo muri kubyumva neza cyane. Ku mwanya wa 5 rero turasanga ishuri bita Green Hills Academy. Iri shuri rya 5 rero rya Green Hills Academy naryo ni ishuri rikomeye cyane, riranazwi cyane. Ngira ngo wowe uri kureba iyi video cyangwa wowe uri kumva iyi audio, ngira ngo aho uri hose, ngira ngo iri shuri rifite kuba ryarakunyuze mu matwi, ngira ngo ryakunyuze mu matwi. Si uko ryamamazwa cyane, kuko amashuri meza nk'aya ngaya nubwo aba yamamazwa cyane, aba ari amashuri nyine ujyamo wabikoreye, uba uri umuntu ukwiye kwiga, unashaka kwiga. Ntabwo wajya kwiga muri aya mashuri biri hanze. Ntadugutindiye rero, naryo ni ishuri mpuzamahanga ryatangiye mu Rwanda mu 1997, riherereye mu mujyi wa Kigali ahazwi nka Nyarutarama. Iri shuri rifite ibyiciro by'imyaka yose y'abanyeshuri, amashuri y'incuke, amashuri abanza ndetse n'amashuri yisumbuye. Ibiciro by'amafaranga iri shuri ryishyura rero ni ukuva kuri 3,975,000 kugeza kuri 12,650,000. Mon cher. Ku mwanya wa 4 turahasanga Ecole Belge de Kigali. Iri shuri ni ishuri ryiza cyane riherereye mu mujyi wa Kigali, ni ishuri mpuzamahanga ndetse ngira ngo Naryo ni ishuri ryakunyuze mu matwi, wowe uri kumva iyo audio, wowe uri kureba iyi video, wowe ugiye gukora subscribe. Naryo ndatekereza ari ishuri uzi cyangwa waba waramenye. Ni ishuri rero rishingiye cyane cyane ku rurimi rw'Igifaransa nk'andi mashuri twagiye tuvuga hejuru. Iri shuri rigira ibyiciro bitandukanye, amashuri rifite y'abanyeshuri b'incuke, abanyeshuri b'amashuri abanza ndetse n'amashuri yisumbuye. Ibiciro by'amafaranga y'ishuri rero ni ukuva kuri 6,670,000 kugeza kuri 13,650,000. Ku mwanya wa gatatu turasanga ishuri ryitwa International Montessori School of Rwanda. International Montessori School of Rwanda rero riri ku mwanya wa gatatu. Aho iri shuri riherereye ni mu Kiyovu n'ubundi mu mujyi wa Kigali, rikaba ryakira abana bari mu matsinda y'abanyeshuri 12 mu byiciro by'imyaka 2 kugeza ku byiciro by'imyaka 3, imyaka 3 kugeza ku myaka 6, imyaka 6 kugeza ku myaka 9, imyaka 9 kugeza ku myaka 12. Ibiciro by'amafaranga y'ishuri rero ni ukuva kuri 7,450,000 kugeza kuri 16,250,000. So abatari gusobanukirwa neza rero kuri ibiciro by'amafaranga twagiye tuvuga ruguru kugeza ahangaha, ibiciro by'amafaranga ni hahandi usanga aya tuba tuvuze ni minimum, ni amafaranga make afite kuba yakishyurwa kuri iryo shuri, yenda afite kuba yakishyurwa n'abana batoya, ndetse n'amafaranga menshi afite kuba yakishyurwa kuri iryo shuri bitewe na porogaramu umunyeshuri yigamo. Ku mwanya wa kabiri turasanga iryitwa Kigali International Community School mu mujyi wa Kigali, aho akaba ari ishuri ryatangiye gukora mu mwaka w'2005, rikaba rigizwe n'ibyiciro bitandukanye, ari byo amashuri y'incuke, amashuri abanza ndetse n'amashuri yisumbuye. Rikaba ryishyura kuva kuri 6 miliyoni kugeza kuri 18,400,000. Rero turasoreza ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere uratekereza ari iriya shuri baryita International School of Kigali. International School of Kigali niryo riyoboye andi mashuri muri iki gihugu cyacu, kuko niryo ryishyura amafaranga menshi ugereranyije n'ayo nagiye nkubwira haruguru. Riherereye n'ubundi Nyarutarama mu mujyi wa Kigali, ryakira abana bari hagati y'imyaka 5 kugeza ku myaka 18, bivuze ko ari amashuri abanza ndetse n'ayisumbuye. Ubwo ba bantu baza kwiga barataranuje ibi ntibibareba, urumva? Iri shuri rero ryishyura kuva kuri 14,625,000 kugeza kuri 23,625,000. Ushaka rero ubumenyi bufite ireme, ushaka ko umwana wawe azakura neza, ubifitiye ubushobozi, ubifitiye uburyo, ubibashije, ni byiza kujyana umwana wawe mu mashuri meza nk'aya ngaya akajya guhiganwa n'abandi. Ariko nanone bitavuze ko n'abiga mu mashuri batishyura nabo batiga, kuko leta yacu iba yatekereje ku bantu bose, buri wese n'ubushobozi bwe akwiye kwiga aho yibona kandi ashoboye. Ayo ni amashuri 10 rero ahenze kurusha andi yose muri iki gihugu cyacu. Amenshi muri aya mashuri afite porogaramu zitandukanye, hari iz'u Rwanda cyangwa hanze, urugero nka Cambridge. Niba ufite ayawe kandi wizeye, wajyana umwana wawe muri rimwe muri aya mashuri nakubwiye haruguru. Rwose ntabwo waba uhombye, waba ushoye mu burezi kandi rwose ntiwazahomba. Icyo nakubwira kindi, wowe kora subscribe, like, share, comment. Rero tujye tujyana umunsi ku munsi. Ni wowe mubyeyi cyangwa uri umwana ushaka ishuri ryiza, mbere yo kwiyemeza jya ubanza urebe ireme ry'uburezi, uburyo bwo kwigisha, ibikorwa remezo, abarimu, ibiciro. Niba ufite ibitekerezo, andika muri comment. Nihe ushaka ko twakuramo indi video tureba neza amashuri menshi? Ni hehe ushaka ko twakubwira ibyo bakora muri aya mashuri? Nihe ushaka ko twakora research muri aya mashuri? Bibe bitubwire muri comment, ubundi muri video ikurikiraho nzaza bikugezaho. Ndagushimiye, nitwa Bruno Rwanda rw'ejo.